Saa 10 na 54 nine hano i Kigali mu Rwanda kabisa. Nizere ko mumeze fresh, nizere ko ibintu ari amahoro cyane, nizere ko ibintu ari mande de conservation sans komanya, ibintu nizere ko bimeze fresh kabisa, nizere ko nta probleme, ibintu ari sawa cyane kabisa. Twari twababwiye rero ko ku isaha isama tuza ko twanzitse cyane, biza kuba ari ibintu bikomeye cyane. Biza kuba ari ibintu bikomeye cyane, bikomeye cyane. Bwo ibigaragara neza ni bihe hano rwose, eh hano hano. Ubwo rero kabaro ko nguko gahunda zimeze, ubwo nitwa Pop 24, tukaba tuje kugira ngo ngiye na basket tubageze ino match ikomeye cyane, ikomeye cyane, ariko yo kuba ihuza ikipe y'igihugu ya Cameroon ndetse n'ikipe ya Guinea. Hanyuma Cameroon harimo Fabrice Ondoa, harimo Jean Charles Castleton, harimo Christopher Worth, harimo Harold Makodin, harimo Darren Yongwa, Olivier Nikam, Olivier Kamen, harimo Andre Frank Nzambo Angwisa, Frank Magli, Karitoko Ikami ndetse na George Kevin Kud. Yes, ubwo rero kuri rwo ikipe y'abavandimwe igihugu ya Guinea kabisa, y'abantu y'abataramu Ibrahim Konari mwiza mu moto ya defense, akaza umuvandimwe bita Mukhtari Diakabi, akaza umutaramu bita Julien Janvier, ameze neza cyane, akaza umuvandimwe bita Antoine Conte ari ku ruhande rw'iburyo, kuri rwo umusaza, akaza umuvandimwe bita Saku Sirira, ameze neza cyane, sakusira kabisa. Agati w'ikibuga akaza umuvandimwe wita Mori Konate, akaza Alex Moriba, ameze neza cyane kabisa, nimero 10. Imbere gato cyane akaza umuvandimwe wita Morgan Igwi Ravogwi, ameze neza cyane, akaza umutaramu wita Francois Kamano, akaza uwo bita Mohamed Bayorutaiza mu mugongo we, akaza umutaramu wita Agwibu Kamara. Hanyuma kabisa icyo twakubwira cyo nuko nkuko twabishyekaga ku munsi w'ejo, na ntagahari azakina Senegal. Ona nariku ariko nano ndi kuri bench. Anga data. Bahisemo kumuruhutsa, ruhuke neza. Nari ndi kuri bench. Oya, ntago ari kuri bench. Ubwo rero agomba gukirana za Senegal wa mugani, ubwo ona nabavuze batereka rekare turiye ku muri. Ruhuke rekipere. Yakirinye ku munsi w'ejo akina match ya hatari. Abuga bati wanza urekipere bazana mo bita. Tunabane nabazamu ni bakina. Fabrice Ondoa. Cyane. Fabrice Ondoa ariko nawe rwose ni muzima bameze. Ne yarabona hari cyo twayizeza. Guinea birakomeye cyane, njye gukina n'ikipe ikomeye ariko na Cameroon amazina yaragabanutse, na Cedric Bakambu wapi ntawe uhari, urumva rutayizamu wabo kabisa, wabafasha ku buryo bukomeye cyane. Cedric Bakambu. Cedric Bakambu? Yego. Umunyakongomani. Oya pana Cedric Bakambu. Vincent Abubakar. Hapana Bakambu. Bakambu ni umukongomani kabisa. Ubwo navuga ngo ni umusore ndararanganya n'amaso, rero wenda nkabona na hano ndimo kubona, urumva mvuge wenda ngarimo, urumva ni ikipe rero na Cameroon mu by'ukuri, ariko harimo nk'uyu mutipe bita Kareto ko Ikambi, ni umusore umenyereye cyane unatsinda kwanza, uri mu ba no muri kani y'ubushize, ari mu batsinze ibitego byinshi kabisa, akaza umutaramu bita Andre Zamwangwisa, nawe ni experience yigendera abo ba defenseri ba Castreto, ni umuhanga cyane nawe, umusore ukina ku ruhande rw'iburyo rw'ikipe y'igihugu ya Cameroon muri rusange rwose, ni ikipe nayo ubone ihagaze neza, ariko na Guinea twakwirengagiza abo ba Moriba, nawe yo ndabona idafite umutaramu wayo, uyo mutaramu kuva muri Liverpool na Bikaita, urumva nawe ntawe ndabo kubona rwose mu ikipe yabanjemo, harimo ba Rikaita no kuri bench, no kuri bench rwose urarenganya maso, ubona ko na Bikaita ariho kabisa kuri bench, yabanje kuri bench, ni ikipe muri rusange asa nkaho navuga ngo isa nkaho ari nshya tugiye kubona, yahindutsemo rwose, ariko Moribo yarumwibuka muri Barca gana agapete gafite tara kina muri Leipzig, ameze neza cyane Alex Moriba kabisa, ibintu nuvuga ngo ikipe njyemo amahirwe ni ikipe y'igihugu ya Cameroon, ariko bitavuze ko ikipe ya Guinea ko nakiri bitavuze ko ndi nawe yagutungura anytime ikagutamo rwose, kurya rwose kandi gutana mu rwose uri tayari kabigutayemo pe. So menota umwe cyangwa ibiri rwose indirimbo zubahiriza ibihugu zarangiye, ubwo rero twebwe rwose tugiye guhita twanzika cyane,
AFCON rero 2023 kabisa. Irimo kubera mu gihugu cya Cote d'Ivoire kabisa. Abere genda mere kavuga bati muzamuke turebe wa Rwanda. Turebe ibyari byo. President rwose ati Perezida ama statement yarimo kujyana cy'ibintu. De Gobert Song ndetse na Kaba Diawara kabari bo bagiye kuba bahanganye. Eh, Rigobert Song. Rigobert Song muri jande n'umundi wabo. Munya Cameroni iri mu maso ya nahise mbibona rwose. Ane na yari iri hejuru cyane. Urumva? Umuntu bita Rigobert Song yari ni muri jande wabo wa Cameroni cyane. Arabatoza rwose. Nimo gukipe abatozwa bese ni nko kwamavubi yabatozwa na nyakwigendera ndi ku mana amagato. Cyangwa na Desiremba nawe cy'abantu nka. Aya ikiza nyine impamvu nayivuze katauti nuko ariwe muri ariwe wari uri muri defense. Yego. Cyane. Senga abanyagine ati manu tugabize rero ikipe ndabona muri vare ufite udukoresho nko twa muzezo riva hano bavuga bati turaba dusubiza inyuma. Bonye umusaza. Rigobert Song. Durede zimaze imyaka nka 25. Kabisa zimaze imyaka na Nyagateke Rastaman. Abyibuha ntabyibuha. Kare. Rastaman never die kabisa. Match reka bitangiye. Match rero ikabitangiye reka tubayikaze twizera komeza neza cyane mwese bakurikirwa Gasabo Sport. Nitwa Karuhanga Francis Basket kugera na Bob 24. Akabari we no kiriye kuri Stade Beta Ibrahim bayita Stade Charles Konan Bani. Sharire stade Sharire Konan Bani. Kan. Omusifiza sifi mu kiramo ita Ibrahim Mutazi no munyaribia. Ubwo rero ngo ikaze bobo 25 to driving kuri match. Tore bako bigiye kugenda gatiki ikipe y'igihugu ya Cameroon ndetse ni ikipe y'igihugu y'abavandimwe ya Guinea. Konakri. Yes kabisa akabaro ko ngo ko gahunda zimeze bwo. Eta twataka. Mukomeza gukora subscribe nyamuneka. Cyane. Kabisa. Ubwo mukomeze mu fyondo nyabuna. Yego pe. Ubwo rero. Kabaroko ngoko gahunda zimeze muri rusange. Kabaroko ngoko gahunda zimeze protege umuntu ari yamusunika bavuga bati wakoze n'amakosa wowe. Wakoze amakosa wowe. André Frank Nzambo Anguisa kabisa amwe basore babahanga cyane. Twakoze amakosa unafanya ndivyo sivyo kabisa. Twakoze amakosa rwose. Nze mwenyewe Ligo Bersong avuga ati yenza nazica nzazihana nzazimara. Aya. Ligo Bersong uyu mutoza rero wabo. Muntu ukomeye cyane wa danger ya rwose. Yumo saza rwose avutse muri 76 cyari muto rwose uri kumva ku myaka 47 toza rwose yari kimwe kipe nka za Liverpool yakinyemo West Ham yakinyemo Lens yakinyemo Galatasaray Trabzonspor FC Cologne cyane murumva za Liverpool rwose yakinyemo 992 imikino 34 ariko nta gitego cyane reka turebe sasa abanyagine yabiza mu kiraga cyegake hana Oyo mwongo amwita Francis Kamano chomeka pasi neza cyane ari mutereka Cosmos bati byo ntabyo nabonye zamuka neza cyane ashaka Andre Frank Zambongo isari ku mupira aba Cameroon barawirengeza no kuri ngo bakurande gukipe ya Guinea umutoza Kabadi ya wala avu ameze nkandira ameze nka Robert Song nyiri mpamvu umva bitagari bikiye no mu kipe y'igihugu afite mu bitanu yari mu defenseur rwose cyane center back ariya cyane bagameze neza cyane kandi muzi rwatu byakina rwose na mitima ane aka turebe sasa hana gakeke Juan Janvier chubuga pasi nyuma gatoko Ibrahim Kone muzamu ikipe ya Guinea sonikana gakeke kuraho neza cyane Jean Charles Castletto pira na urenza no kurengura kurande ku ikipe ya Guinea Jean Charles Castletto kabisa captain Kamano Kamano amwita bamwita François Kamano barongera babirengeza ya Cameroon no kurengura kurande gukipe ya Guinea urengeje bagata tu mukino biracyara busa kusa komande zo magataho eh Frank Magri ni warurengeje ari yarakatuye sasa karagamo mbere za Marco itakura nero cyane Harold Makudi chameka pasi za cyane ari bavuga ariko mwakoze amakosa uyu mwaho Frank Magri mwamukoreye amakosa. Umutara mwita Frank Magri ati mwamukoreye amakosa ati mwemuretse gatoya cyane. Ati mwemuretse gatoya cyane mwebwe. Tiasimbutse rwose turamwitaza
e sirira Frank Magli mwa mukoreya makosa munafanya ndije sivyo sirira munu urashanga ngo acike umugongo eh turashaka ntazongere eh ntazongere ntazongere eh shanga ntazongere rwose utsinda bitego eh yamwifurizaga ibintu bibi rwose yabone uyu munane gatatu twaurambiwe turashaka umunane karindwi cyane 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 akaturebe sasa cyane turebe match ibyo ari byo Jamaica passe Fabrice Onoa passe mukanya akoreshaga rwose amagambo akomeye cyane wa Rio batubwo tera hamwe bwanyu rwose ndabwiyamye yabonye abantu barwana tayiba yibuka rega ni ritaje eh cyane uvuga tako dufata igihugu nge rwose najya kwitaba ariko nawe wabuje mu ruhu cyashaka kudukubita eh tubashaka kudukubita no muri iki gihugu twafashe yakomera nabi cyane tugiye mwabana muzikuru twakiruhiye imbaraga kwatanze kwatanze zacu nuko kandi kapiteni je kugira ngo ni ipeti ryoroshye karakarakaraka ntabwo baratoraga byoroshye aya Cameroni barawirengeza rero munota kane ushyira wa gatanu waguyemo tayari eh cyane Andre bamwita Joseph Kevin Kudumpira ku madere de Messi cyane ari yavuga ati Aka murengure kuluma kuluma rero abwira uyu muhungu witwa Bayo amubwira ati katurebe ku ikipe twayihabya Mohamed Bayo pira bara urenza uravuga ati ariko Cameroon yakoze n'amakosa ni ku free ikipe ya Guinea abakoreye ikosa uyu mwana w'umuhungu amwita Morgan ga kila vogi Vogi kabisa bukora makosa ariya. Asariya. Yongwa yongwa yonga kubita ikirenge araramwishe. Yamaye nka data. Sifuzwa ku ruhande karazamura ati byo ne nka yange bibo ubwo yari numutuku. Dariri ni yongwa ariya. Kubita ikirenge aragiciye. Fa musizo avuga ati fa fa fa. Wira Vogi yari ariko bari bamwishe ariya. Ubita yongwa aramuha last warning. Se buri abantu baba yambaya ahita avata umuntu yishunde abare. Eh cyane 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 tutabara tabara. Abasakuza abasifuza ati ni ikosa ati ni ikosa ndari bonye umuntu yishundi mutabare ubwo rero mukomeza kurikira ku rwa Gasabo Sports kabisa aya ndazi komeze zigende neza cyane ikofra rero arabyuka aravuga ati ngiye naratamiye nta kibazo urwa Gasabo Sports mukomeza mukora subscribe nyamuneka cyane cyane eh mukore subscribe rwose abutarama turahari komeze muhabe rwose mukore subscribe aka turebe Leka turebe leka turebe Ayikarazemo Ejuru gato ejuru gato Eh Ati hey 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 bimeze bite Kira serebura gikangamira abantu mwintare ari yica Kira zamuka iki gidefense ari kigihanga cyane Dia kabi Mukhtari dia kabi Zamuktai Mukhtari Mukhtari dia kabi ari ya Akoze icwanga aravuga ati ndanabica Timuzo gatoya cyane cyane. Kandi niko mona itari buhasike. Irarusha. Komo na gutsinda biri bose kwa bigoranye. Arifatira sasa Karitoko, chomeka pasi nza cyane ari yashakisha. Frank Magli arayichomeka ariko. Mozamo. O Mozamo Ibrahim Kone ahita ufata neza cyane ari ya. Cyane cyane. Ibrahim Kone avuga ati ngenda hari wese wese ntya. Ntya rwose. Ahita total calf energy 2023 Afcon Afcon 2023 kabisa cyane cyane raka turebe sasa chomeka pasi nza cyane ariya barahana hana abanyagine bashakisha uko bakwinjira chomeka pasi nza cyane Frank Kamano aragera yombere zoma ariko yuterageze hanze baravuga bati akura hanze kabisa hani yo twari twabonye utera bagakinika ntacyo twari kukubaza Auteranze kabisa mutaramana wanambwira ati meze bite Kamano Obita Kamano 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 Fabrice Ondoa chomeka pasi za cyane ariya shakisha Arnold Makudi Aramusubiza Arnold Makudi chomeka pasi za cyane ariya Yoni Cameroon Inyarugenge n'ahantu zicyanira hamenyereye igihaza cyane Cameroon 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 Kareto ko ikambi rero ageze mu ikipe bita Aba
Aba yo muri Saudi Arabia. Yagiye gushaka ubwatsi. Ubwatsi rwose nta kindi cyaba cyamujyanye rwose. Ari imyaka 31. Mu mafene umupira wahita wakuraho kapiteni ari zamukira neza cyane Franco Camano. Ariko nyine yigira nka Camano Franco n'undi. Uyu François Camano rero umutaramita François Camano uyu mutipe w'umunyaginee nawe akina n'ubundi na Kareto Koi kamwe mu kipe. Barakirana mu kipe. Muri Aba rwose ari. Aba mapase 700 hariya. Cenga ariko itakiyukuraho cya Arnold Makudi myaka 27 iki gikapiteni cyitwa Camano. Akatese asara icome kimezo. Ibrahimo Mariko Mana Gasani. Baroje wa kwiba Ibrahimo. Bamwita Mohamed Bayo oyo bosore kiriyo bitano hafle ala mujyu cyo Faransa imyaka 25 oyo musore rwose ni ninzanyo yarire muri ekipe ameze neza cyane wo bita Mohamed Bayo aterekamo numuhanga uyu mutipe umutipe ni muzima rwose n'umwe muri batayizamo rwose babahanga cyane kina muri Lola Hafle rero iyo mu gihugu cyo Faransa kabisa uyu musore rero akaba afunguye amazamo Kurago ikipe y'igihugu ya Guinea Conakry. Tayari yagikabukiriyemo. Tujya kuri match iryoshye rero Cameroon ishaka kwishyura. Nta kosa rwose, nta kosa. Kare. Abantu bakubitanya ari induru ziravuga. Mohamed Bayo. Cyane cyane. Ahita aterekamo igitego cya mbere kabisa. Cy'uburyohe. Avuga ati nta gakosa kabaye mu bati ntako rwose. Kigiye peti cyitwa Alex Moriba cyumubwira cyete nicyo ni igitego bigose bro byihorere rwose Alex Moriba kabisa Moriba uyu mutipe uramwibuka muri Barca yazamukiye muri Academy rwose ya Ramazia azana ibintu byo gukorogana n'iki n'icyo vuba turashaka umwanya wo gukina baramurekura arigendera rwose cyane cyane nubwo ati rero Barcelona tujya dukora nawe tujya twinginga icomokere wigendera rwose ati n'abandi n'abakina cyane aya komeza dukorere subscribe nyamuneka na gata aya mukanya ari no gatandatu n'umwe na gatandatu twaye muhindure turebe ibyo ari byo turebe gere kuri na karindwi aya dukora utuntu twacu kabaroko nguko gahunda zimeze rero Senegal na Gambia imikino yose biriho ajyo rwose biri cyatanu kimeze neza nta kibazo hanyuma hano cyake ni cyamitutu cyane cyabantu bayirebye rero ushobora kujya hari umuntu wanditse ubutumwa hano ndi umutoza sibyo yego nyumvire neza ibintu bibera hano Nyarugenge ndi umutoza uzi ko amafaranga Bayern Munich yohereje ngo Minispoc iyakoreshe iha abatoza bahuza abana bakore selection byarangiye abatoza bose tuyabuze kandi ntitubwirwe aho ikibazo kiri twariyishyuriye duheruka ifunguro batuguriye hiri top nijoro na chambre baducumbikiyemo tukibaza ese byahwaniyemo n'iryo funguro toza ninde ese amatike twishyuriye amazuba yatwishe intambara twarwanye n'ababyeyi ngo tubafatire abana amafaranga amafaranga duhamagarana n'ibindi kuko Minispoc na federasiyo nicyo bahisemo kutwambura koko mutubarize okay uno umutoza umwe mu bakoze selection ya Bayern Munich Academy kukantu mbabari rukankatire gutyo ngasome koko ese koko Minispoc ibi bintu nibyo Ferwafa ibi bintu birazwi ese uyu mutoza yababeshya meze bite ubwo
Kadutegereze turebe ibyo ari byo. Ega dushinzwe gutangaza amakuru. Katubitege amaso ariko nyine ibyo bintu urumva ko harimo za maguyi za